Reka basuhuze mwese mukuri ikiganiro isonga mu kwese imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza karere ka Gisagara. Buri mwaka mu karere ka Gisagara hategurwa inama mpuzabikorwa zihuriza hamwe abayobozi kuva ku rwego rw'umudugudu kugera ku rwego rwa karere, aho barebera hamwe ingamba zo gufata kugira ngo bahangane n'ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage. Kuri wa gatanu tariki ya 13 niho mu karere ka Gisagara habaye inama mpuzabikorwa igamije kurebera hamwe uburyo abanyagisagara bafatanya mu guhangana n'ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage. Ibiganiro byinshi byaratanzwe ndetse abakoze neza batanga ubuhamya mu rwego rwo gufasha abandi kugera ku ntego zabo. Byinshi byaranze inama mpuzabikorwa y'akarere ka Gisagara, nibyo turebera hamwe muri iki kiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwi za Gisagara. Ngeri Theo Blaise Kigabo, ikaze kuri mwese muri iki kiganiro. Kuri wa gatanu tariki ya 13 Ukuboza 2019 nibwo mu karere ka Gisagara hateraniye inama mpuzabikorwa igamije gufasha abayobozi b'inzego z'ibanze gufatira ingamba hamwe kugira ngo bajye guhangana n'ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage. Inama mpuzabikorwa yitabiriwe n'abayobozi banyuranye kuva ku rwego rw'umudugudu kugera ku rwego rw'akarere, abakuru umudugudu, abayobozi b'utugari, ab'imirenge ndetse no ku karere. Bose bitabiriye inama, intego ari imwe, ari ugufasha umuturage kugira ngo yiteze imbere. Iyi nama mpuzabikorwa yitabiriwe kandi n'abafatanyabikorwa banyuranye bo mu karere ka Gisagara barimo ama ONG ahakorera, ingabo, polisi, amadini n'abandi banyuranye. Abayobozi banyuranye mu nzego z'ibanze ku Gisagara bitabiriye inama mpuzabikorwa bashimye cyane impanuro bavanye muri iyi nama, maze bemeza ko ari inzira nziza iganisha mu gukemura ibibazo byugarije imibereho myiza y'imbanza bigwi za Gisagara. Hari abayobozi akenshi batabonaga yuko abaturage ari abana babo batabakundaga, ariko akenshi hari abavuye ahangaha bamenye icyo bavuye gukora, icyo bagiye kujya gukora, kugira ngo n'umuturage ari kujya inyuma kugira ngo ugire akamaro umumarira, umugire inama. Nuko yabonaga umurusha ibitekerezo, hari aho uzajya ujya kuvoma ibitekerezo ukaza nawe ukamuha kugira ngo nawe agira hava n'ahagira yiteze imbere. Ariko uwo muntu usubiza umuturage inyuma akamukira hasi, ntamugira inama, ntagira icyo amufasha mu iterambere, kandi iterambere ry'igihugu riri kwihuta, uwo yakaba yavaho ngo akajyaho ushaka kumufasha, cyangwa atavaho akihanura akagira uburyo noneho yisubiraho agakora kugira ngo ibintu bigende neza, umuturage wiwe agira hava n'ahagira hagera. Igamba dutahaje nk'abayobozi b'ibidugudu ni ukwisubiraho n'ibyo twakoraga binyuranyije na leta tubikore neza, tubikosore ku buryo na wa muturage niba ari ukuvuga ngo hagiye kuza iki, twicarane igenamigambi tuyitekerereze hamwe, dutekerereze umudugudu niba ari amashanyarazi, niba ari amazi, niba ari ikindi gikorwa runaka kigiye kuza, na wa muturage akigiremo uruhare. Niyo mpamvu rero tugiye kwikubita agashyi noneho bya bindi byose twakoraga twebwe ubwacu twenyine tubisaranganye n'abaturage tuyobora. Mucyo idufashije gikomeye dufatiramo n'umwanya n'ubundi nk'uko mwabibonye wo kuganira no gusangira ubunararibonye. Abashoboye kugera imbere mu byo bagombaga kugeraho bakabigeraho ku gihe badusangije ubunararibonye, ndetse n'abatarabugezeho ni n'umwanya mwiza wo kugira ngo nabo bikebuke barebe aho batsitaye kugira ngo babikosore kuri insho. Nuko nkwiye kuba igikuri kuwo mpetse, ndashaka kuvuga umuturage mushyize ku bitugu kabishwe niyo aba ari umwana mutoya akwiye kuba ansumba ku bigaragara, ariko mu by'ukuri ni jyewe umuhetse. So kwicisha bugufi nicyo nashaka kuvuga, ko dukwiye abayobozi twese kuba ibikuri kubo duhetse, dukwiyemo kwicisha bugufi kugira ngo tugere kuri ibyo byose. Umwe mu batanze ibiganiro muri inama mpuzabikorwa y'akarere ka Gisagara harimo umukuru w'ingabo mu ntara y'Amajyepfo Major General Ruvusha Emmanuel. Yasabye abitabiriye inama kwicisha bugufi bakaba abakozi b'abaturage kuko ari bo babereyeho kandi ari bo bakorera. Buriya mu buzima icya mbere niba uri n'umuyobozi ukwiye gutekereza ukavuga njyewe iyo ngenda cyangwa iyo nicaye, ngira ngo mbere y'uko mbajenerali igihugu rivuje mwene runaka na mama runaka, siko bimeze se? Ni ukuvuga ngo jenerali ni ikote nambaye. Ibyo ushobora kubyiyambara ariko nyamara nkaguma ndi wa wundi ni ruvusha. Ni ukuvuga ngo uyu umuyobozi rero igihe cyose iyo uca bugufi abo uyobora barakuyoboka. Ndagushimira cyane nyakubahwa Executive. Burya umwana ubyaye urukundo umuhaye ni rwo kwitura. Ndabeshya
Umuyobozi wungirije wa komisiyo y'igihugu imwe n'ubwiyunge akaba n'imboni y'akarere ka Gisagara avuga ko inama mpuzabikorwa y'akarere ka Gisagara ari umwihariko abandi bagomba kureberaho cyane cyane mu guha umwanya bitwaye neza bagatanga ubuhamya ku bandi. Akomeza asaba Gisagara kwimakaza umuco wo kubana mu mahoro. Iyi nama mpuzabikorwa y'akarere ka Gisagara ni isomo rikwiye kubera urugero utundi turere, kubera ko n'utundi turere turayikora, ariko icyigisho nabonyemo gikomeye nuko bamu abayobozi b'imidugudu, abayobozi b'utugari kugeza ku murenge, mwabonye ko buri wese ni urugero abandi bareberaho, kuba bagaragaje ababaye ba mbere noneho ntibibe kubahemba ahubwo bikaba kwigisha abandi. Biriya ni urugero rwiza, ni isomo ryiza, mwabonye ko n'abandi bahavanye ishyaka ryo kubigana, kugaragaza ibyo bakora n'uko babigezeho. Ni amasomo nahakuye akomeye. Ariko ingamba ya mbere ni uko buri munyarwanda agomba kumva ko ikibazo icyo ari cyo cyose cyahungabanya umutekano wa mugenzi we, cyahungabanya gutekana ku mutima kuri buri munyarwanda kimureba. Ibyo byose Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge irakangurira abanyarwanda kurushaho kubana batekanye, kubaha abana, kubaha abakuru, abanyarwanda tukabana twubahanye kandi tugakora ibiri mu nzira nziza zubaka umuryango nyarwanda. Inama mpuzabikorwa y'Akarere ka Gisagara yarimo ibiganiro binyuranye kandi byafashije abayobozi bayitabiriye gufatira ingamba hamwe zo gufatanya mu kwesa imihigo. Ubuyobozi bw'Akarere ka Gisagara buvuga ko iyi nama mpuzabikorwa yari igamije cyane gufata ingamba zifasha abayobozi kwegera umuturage kurushaho. Nk'uko mwabibonye n'ibiganiro byose byibandaga kugera ku muturage. Aha rero kandi turishimira ko byumvikanye neza kandi imbaraga z'umuyobozi w'umudugudu na komite ye zagaragaye ko bashobora kurangiza ibibazo byose. Ni icyo ngiki kindi n'amakuru yose y'ibanze n'ibibazo bito byazengurukaga ari ku mirenge, ku tugari, ku karere, biraza kurangirira ku rwego rw'umudugudu. Inama yari nini cyane, hafi abarenga igice cy'abari mu nama bari abayobozi b'imidugudu. Niyo mpamvu rero message nini yagomba kujya kuri abo bantu bari hasi. Icya kabiri ni ukubereka ko ibibazo bibangamira imibereho myiza y'abaturage hafi ya byose bikwiye gukemurwa na ba nyir'ubwite. Rero babikemura ari uko umuyobozi umwegereye nawe abibona ko abifitiye ubushobozi. Aho niho dushaka gushyira imbaraga kandi twizeye tudashidikanya ko nibyumvikana ko umuyobozi w'umudugudu afite ubushobozi kandi nawe akabyiyumvamo, ujenje kari hirya no hino akavaho hakajya haba bishoboye abashoboye gukorera abaturage. Turahamya badashidikanya ko abaturage bagize reka bashimire imwe mwanya natwe mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwi z'akarere ka Gisagara. Ukeneye ibisobanuro mbere ku iki kiganiro cyangwa ku bindi bikorwa mu karere ka Gisagara, wasura urubuga rwa internet rw'akarere ka Gisagara ni www.gisagara.gov.rw. Na Riteo Breze Kigabo, ibihe byiza kuri mwese.